Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bibane namwe aho muherereye hose. Imbaraga zisumba byose zibatwikire, zibasendereho, zibuzure, zibagote imbere n'inyuma. Mu izina rya Yesu Kristo, ubuntu bwe bwuzure, bwaguke. Bukorere cyane muri mwebwe. Thank you Lord. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane kuko iri hamwe natwe. Iri kumwe natwe. Iri muri twebwe. Iri muri twebwe. Imana ishimwe cyane kubw'impongano y'ibyaha by'abantu. Impongano y'ibyaha by'abantu. Oh Mana. Irenze uburyo yavuzwe. Reka nsome mu Baheburayi igice cya kabiri umurongo wa 17. Nicyo cyatumye yari akwiriye gushangwa na bene se kuri byose ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha by'abantu, ubwo yababajwe no kugeragezwa bwabasha no gutabara abageragezwa bose. Naho ndavuga ku mpongano y'ibyaha by'abantu, impongano y'ibyaha by'abantu. Navuze igitekerezo cya mbere ku mpongano y'ibyaha by'abantu mbigeranya n'umwenda. Ubwo impamvu ndi kuvuga ibyo, ndi gushaka gukoresha urugero rutanyuranya n'icyo ibyanditswe biri kuvuga. Kimwe mu makosa akunda gukorwa ni ugutanga udutekerezo tugiye dutandukanye ushaka kumvikanisha ijambo runaka, noneho kugira ngo ijambo ryumvikane ahubwo hakumvikana ku gatekerezo kandi kanyuranye n'icyo iryo jambo mu by'ukuri ryashaka gusobanura mu mwuzuro waryo. So dukunda nayo mpamvu umuntu yanatanga ingero, yanashaka gukoresha twa tugero, akwiye kwirinda kugira ngo ataza gusanga yakoresheje ingero zitanahura pe. Zo zishobora, ubwo rugero rushobora kuba rusona neza, rwumvikana, ariko rukaba rwishe igitekerezo ahubwo cyari kiri mu ijambo Imana yatanze. So ni muri urwo rwego n'urugero rutangwa rukwiye kuba ruri mu murongo neza w'icyo iryo jambo rishatse kuvuga. Ubwo ndi kuvuga ngo abantu bakoresheje ingero bavugisha iki ijambo ritashakaga kuvuga, icyakora bigasa naho byenda gusa, nyamara iyo uhushijemo gito ubuhushije kinini cyane ku buryo mu buryo bukomeye bukomeye ndetse cyane. Ubusa naho still ari umwijima ntacyo wungutsemo. Igitekerezo cya mbere rero mvuze cyari cy'umwenda ku bijyanye n'impongano. Hari umwenda nari mfite, none uwo mwenda akaba ari munini cyane, akaba ari umwenda ntakwishyura kandi twese tutakwishyura. Noneho uyu akishyura uwo mwenda
ubwo uzi icyo akoze mu yandi magambo akuyeho uwo mwenda kuko afite ubushobozi bwo gukura uwo mwenda akuyeho uwo mwenda ukaba wari waranzanye mu bibazo umwenda watumye mfatwa umwenda watumye mbohwa umwenda watumye nzirika umwenda watumye ndwara umwenda watumye mererwa nabi mbese umwenda wazanye ingaruka zikomeye cyane iyo umwenda umaze kwishyurwa bivuze ngo zangaruka zose nashyizwemo na wa mwenda ubundi mba ngomba kuzisohokamo kuko wa mwenda utagihari icyo nicyo gitekerezo cya mbere cy'ijambo impongano kuko hari ikibazo ariko noneho kirakemuwe iryo jambo rikoreshejwe ni ransom cyangwa se ikiguzi cyangwa se umwenda nako impongano icyo ni igitekerezo cyiza mu gushaka kumva igisobanuro cy'ijambo impongano nawe igitekerezo cya kabiri kubijyanye n'icyaha ndavuga ngo nabivuzeho ariko nongera mbisubiremo kuko kwigisha neza ni ugusubiramo Oh God. No gusubiramo. Nkiyo umuntu mu masegonda ya mbere ikintu burya ngo atacyumvishije. Ubushakashatsi bwerekana iki atacyumvishije mu masegonda atandatu kwa kundi uri gusobanura ikintu umuntu ntagisingire. Noneho kandi ntabyite ako kanya kikamucika ntagikurikirane ngo abanze gisingira ako kanya bisaba ngo umuntu agisubiremo inshuro 16 kugira ngo wa muntu atahure cya kintu yahushije igihe yari arimo akibwirwa atabyitayeho ngaho aho duhushiriza byinshi noneho bigasa nk'aho icyo kintu tutacyumvishije ku buryo iyo agihushije kuko iyo ucyumvishije ushobora no kuvuga uti ibindi byose nabyo biri kuvugwa ni byiza ariko iki kiburetse manze nyumve neza buryo ubucyumvishije ubucyumvishije iyo ngo utacyumvishije bisaba ngo umuntu abisubiremo repetition abisubiremo inshuro 16 cyangwa se ubwo ni wowe wafata iyo nyigisho cyangwa icyo kintu ukacyumva ukongera ukacyumva ukongera ukacyumva kugeza utahuye icyavugwaga n'ikirimo hari uburyo rero nabwo twibeshyamo twumva ngo ibintu twabyumvishije kumbe wapi nta kintu twumvishije rwose now ndasubiramo nanone ku gisobanuro cy'impongano nkoresheje urundi rugero rugero rwa mbere twari dukoresheje rwari urugero rw'umwenda now urugero rwa kabiri ni urugero rw'icyaha kuko hano ni icyaha kiri kuvugwa hano hari ikibazo cy'uko umuntu yacumuye cyangwa hari ikibazo cy'uko umuntu yakoze icyaha noneho muri uko gucumura uwo muntu hari ingaruka n'ibikwiye kubaho nyuma y'icyaha biravuga ngo ibembo by'ibyaha ni urupfu urugero kandi bikavuga ngo icyaha cyose gikwiriye ibihano byacyo cyangwa ibihembo byacyo cyangwa gikwiye kwishyurwa gikwiye kuguhanirwa ni muri urwo rwego habaho ibihano right ibyo rero niko biteye kandi niko bikora ariko noneho iyo hajemo ikintu cyitwa impongano y'ibyaha ndagira ngo witondere iki impongano y'ibyaha abantu benshi baribeshye kuko baravugaga bati kuko ndagira ngo wumve bitari byo ibitari byo ni ugutekereza utoka abantu bari mu maboko ya Satani sibyo none ubwo bari mu maboko ya Satani Imana kubakuramo byasabye ko itanga impongano ubwo ndashaka witondere ikimpamvu uvuze ngo ukitondere ese iyi Imana itanze impongano niba Imana igiye gutanga impongano cyangwa Kristo agiye gutanga impongano arayiha nde arayiha ugufashe sibyo ubwo bishatse kuvuga ngo arayiha Satani ubwo numva ngo ikiguzi Yesu yishyuye yaba yarakishyuye Satani kuri benshi uko batekereza ubwo ndi gushaka kwereka ibitari byo nyamara benshi ni muri uwo murongo babitekerezamo bagasanga bahushije igitekerezo cyose cy'Imana iri kuvuga niba gucungura ari ukubatura no kubohora umuntu utanze ikiguzi ubwo ikiguzi cyahawe nde wari ufasha abantu kuko gihabwa wari ufasha abantu cyangwa wari uboshya abantu
ubwo wari uboshye abantu niwe Yesu yaje yishyura ikiguzi nawe bitekerezeho aho rero niyo mpamvu mubwira ngo ibyo bintu si byo impamvu atari ibyo ntabwo Yesu yaje guha ikiguzi Satani mu buhe buryo icya kabiri nanone bishatse kuvuga ngo uwo muntu niwe ubaboshye birasaba ngo yishyurwe kugira ngo ababohore bakizwe amaboko ye okay noneho se niba imana niba Yesu yarishyuye ikiguzi akagiha data akagiha imana data ibyo kuri wowe wahita wumva bisona neza cyangwa bisawuninga neza ubwo bivuze ngo twakijijwe imana kuko ugomba kubohorwa mu maboko y'ugufashe hishyuwe ikiguzi cyangwa se ikiru cyangwa se imongano none se ubwo wakijijwe amaboko y'imana so kubw'ibyo niba warakijijwe amaboko y'imana ibyo noneho biri worse ibyo bibaye bibi cyane kubera iki kuko ubwo imana siyo yagukijije ubwo wakijijwe na Yesu udahuza n'imana ubwo ni kuvuga ko Yesu adahuje n'imana nicyo wabuvuga ngo Yesu ni umuntu uri ku ruhande n'imana iri ku ruhande rwayo noneho Yesu ari kuza akishyura imana yo yingome Yesu mwiza maze kugira ngo agukize imana ubwo waba warakijwe n'imana ubwo wabukize imana aho gukizwa nayo urumva ko byabikocamye kandi imana ariyo yagukijije biciye muri Kristo so na Yesu nta kintu ari gukora nta kintu Yesu ari gukora atagikoreshejwe na se niko yavuze so ibyo ari gukora hano byose ari kubikora mu izina rya data so bivuga ngo uri kubikora hano ni data so kubw'ibyo nago yaba ari ku data yaba ari kugukiza data you know ni ibintu bidafite ishusho ni muri uru rwego rero kuko abantu benshi nabwo bakunda gutekereza ngo bajye kure muri ibi bintu bigatuma bafatira hejuru bitari byo bakabigenda n'imyaka myinshi bakiyumvisha ko ari byo kandi atari byo kubw'ibyo ndagira ngo wumva ahubwo icyabaye n'iki yishyura impongano n'iki bivuze gutanga impongano cyangwa kuba impongano y'ibyaha impongano y'ibyaha yatanzwe muri ubu buryo kubera ko iyo wakoze icyaha kubera ko iyo umuntu yakoze icyaha ubundi iyo wagikoze nyine uba wagikoze nta bushobozi ufite bwo gusiribanganya icyaha wakoze niyo wagereza kubisiribanganya byabivuga ngo uri gusiribanganya nyuma yuko umaze kuvumbura ko wagikoze uri gushaka kuyishahisha n'ibindi nk'ibyo ariko kugikora cyo wagikoze uri kubibona so mu bubasha bwa muntu ntabwo yagira ubushobozi bwo gusiribanganya icyo yakoze so hari ibigaragara hari ibisa naho umuntu byashobora kubisiribanganya ngo abantu nibabibone ariko ibyo ntabwo bivuga ko wabisiribanganyije mu maso y'Imana urwo ni urugero kandi buriya no mutima wawe uramutse nyine kuko wabisiribanganyije ni wowe ubizi nyine ubyo wabisiribanganyije ngo wemeze ko ntacyabaye uri kubibona so bivuga ngo nta n'ububasha ufite bwo kuba wahindura ibyo wakoze ntabwo wabihindura iyo byabaye babyabaye nicyo gituma either ahuraza gukenera imbabazi cyangwa se kwisubiraho n'ibindi nk'ibyo ariko icyabaye cyabaye ubundi ukundi uko niko biba bimeze na ndagira nkwereke rero icyo Yesu yakoze nago Yesu yakoze ngo kutubabarira toke wagikoze ndakubabariye mishyuri ikiguzi akishyura gute hehe agihande dore icyo Yesu yakoze Yesu mu bubasha afite nubwo kugenda agasubira inyuma mu buzima bwawe donke mu buzima bwawe ya makosa wakoze ya yandi wowe udashobora gusiba akayasiba akayahanagura mbese afite ububasha bwo gusubiza ibihe inyuma sinzi niba wari wakora ikintu cyangwa habaho ikintu ukavuga wasubiza ibihe inyuma biriya bintu simba narabikoze noneho wumve inkuru nziza Yesu yahindutse impongano y'ibyaha muri ubwo buryo ko yasubije inyuma ibihe afata ibyo wakoze byose arabisiba abikuraho bimera nk'aho aha uyu munsi uhagaze nta kibi wigeze ukora hashize hawe muri kumva uburemere bw'iki kintu so amaze kubisiribanganya no kubikuraho burundu
akwaturaho cyangwa kuvuga hatu uyu munsi uri umutagatifu n'uwera utabitewe n'uko ntacyo wakoze cyangwa utabitewe n'icyo wakoze, ahubwo bitewe n'uko njyewe naje nkakuraho ibyaha byawe. Nibyo avuga ngo abimpongano y'ibyaha. Impongano muri isanze bishatse kuvuga icyo yakoze cyose gishoboka ngo asibe akureho icyo kibazo watewe cyangwa wite, hanyuma guhagarika imbere y'Imana uri umuziranenge. Wumva ikintu gikomeye mu maso y'Imana uyu munsi wa none, nta cyabaye. Mu yandi magambo, iyo kurebye ubona nta kibi wakoze nyamiyo, kubera ububasha bw'umurimo wa Yesu ari cyo ari kwita impongano y'ibyaha. Mwumva uburyo biremereye. Shalom, shalom. Uye urusika agati yacu.